Ariko sha wewe wicaye aho ngaho bite byawe we niko sha wapfuye amatwi ntabwo wumva igihe naguhamagariye ntabwo uri kunyumva kandi buriya naza tukabonana. wowe se urinde umamagara. Ariko sha kubera icyo utuba wowe uri kumbaza amazina nkandi umwana nkawe. ariko se ubundi amazina hari icyo atwaye? ni gute umuntu mukuru nkawe kuvuga izina rye bimunanira? ha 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 ha. Ariko sha ujya uragashabutsi nakubonye ndagusuzugura none utangiye kuntongora. Hehehe. ariko se ni gute umuntu nkawe avuga yihishe kandi kumva uri umukuru? niba uri kumva wiyizeye wakwiyerekanye nkanjye nkakubona maze tukavugana turebana. Okay, ubusabe bwawe ntabwumvise niyo mpamvu mvuye mu byicaro nari ndimo imbere yawe. Itegereze neza ndi kuza musanga, ariko nyine ntugire ikibazo, ubu nahageze kandi nta zindi nziregura uri bugire ko ni wowe unyihamagarije. ko ndi kureba imbere yanjye se ninkubone nkaba ndi kwibonera ibiti nkaba numva n'umuyaga uri he? wambaye ikisi? Hehehe, ndinze kugukataho nkati inyuma yawe, ubu nurutse inyuma yawe nturambona. none se ko ndi kureba impande zose nkakubura, nareba n'inyuma ninkubone nkaba ndi kwimvira umuyaga gusa. ariko se ni gute umuntu nkawe w'umugabo mukuru atinya umwana nkanjye ubundi waje tukarebana? uriya kagabo sha burya uko nari nabiketse nabitekereje niko biri. ni wowe muntu wenyine ufite ubushobozi bwo kujya kunzanira uriya mugore. wasaze wa kigabo we, uriya mugore se muzana uwuhe mugore? ariko se ubundi uri cyandi. okay, njye ntabwo ndi umuntu, njye ndi umuzimu w'umushimusi. nkaba ashaka gutuma kujya kunzanira umugore ukamunzanira hano mu ishyamba ukamuyobya nkamutwara, ubundi wowe ibindi tukazumvikana nyuma. mu izina rya Yesu ngiye sinumvikana n'abadayimoni cyangwa tukaba twakorana umupango. ndakwiyamye njye ndi umukristo kandi ibyo ushaka ko nkora ntabyo ndakora. ndi guhembwa n'abadayimoni nabuze abampemba mu inzoga zawe. mbasha ndi kumva ibintu utangiye kubwira amahane. reka nze nawe ngutware, numara kuba umwe muri twebwe uzagaruka ukora mission neza. oya rwose ndemeye, singiye kuba umuzimu nziza inkoronko.